Bite musore? Ni sawa, ni sawa. Amakuru, amakuru? Ni ibibazo, ni ibibazo. None se ibibazo byatewe n'iki ko uhagaze ahangaha? Ubundi nduzi umeze nk'umuntu washobewe, byagenze gute? Uko tureba ahangaha, twaje ahangaha muri kaminuza yacu yahoze yitwa Christian University of Rwanda. Ehe, ariyo CUR. Murayizi cyane, ni kaminuza yahoze iyoborwa n'umuyobozi bitaga Pierre Damien Habumuremyi. Tukaba twaje ahangaha kureba ibyangombwa byacu, harimo amataranscript ndetse na TUHUM, kuko nibyo badusabye. None ikibazo gihari ni ikihe ko umbwiye ngo ni ibibazo, ni ibibazo? Se haba habaye ikibabibimye, cyangwa wenda umuyobozi wanyu amafaranga ntabwo mwayishyuye? Eh? Oya, ikibazo cyo kwishyura ntabwo ari cyo kibazo. Twarishyuye twese neza, ndetse na mbere y'uko baguha izo taranscript bari kumanza bakareba neza ko wishyuye amafaranga yose y'ishuri usabwa. Ayo badusabye yose ukumanza ukagaragaza ko wayishyuye, ya ukareba ko wishyuye. Hanyuma ikiri gutuma bataduhereza izo taranscript, ikiri gutuma tugiramo ikibazo, ni uko turi gusanga izo taranscript bari kuduhereza ntabwo amasomo ari kuba yuzuye. Uri gusanga baragaragaje urutonde rw'amasomo kandi warayize. Kandi narayize, ariko singaragaze, ntibagaragaze amanota yayo. Kandi se nanone kuri TUHUM bakagaragaza ngo umuntu yize umwaka wa mbere n'uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu mu rwego rw'ama level, akarimo arangiza level ya nyuma, ariko yajya kuri taranscript agasanga amasomo bagaragaje n'amanota yayo ni ayo mu mwaka wa mbere gusa. Umuntu akibaza ni gute umuntu kuri TUHUM asanga hariho ko yize imyaka yose, ariko yajya kuri bulletin agasanga amasomo ariho ari ayo mu wa mbere gusa. Ugasanga ni ikibazo rero rwose, ntabwo tubyishimiye habe na gato. Ni ibintu bitubangamiye, twese turababaye rwose. Ababishinzwe baturenganire, turimo turenganywa hano kuri Christian. Aha, none urakoze cyane ku makuru yawe meza uduhaye, ariko ubu nahita nibaza ati: ese nkamwe abanyeshuri kaminuza, kwanza nyine muri abantu bakuru, muri kubibona ko muri kurengana, ese umwanzuro mwafashe ni uwuhe? Nta wundi mwanzuro twafata uretse wo kuba turakira ibyo baduhereje. Ibyo bari kudusaba turi kubikora, ariko pe muri twebwe harimo akarengane rwose. Ababishinzwe baturenganure. Kuri twebwe nta kindi twakora uretse inzego zo hejuru zaturenganura, nk'uko nayo nabo bari bo babibonye akabona harimo ikibazo, nibo bazaturenganura n'ubundi. None se ikindi urabona wenda Komeza nyine. Ikindi urabona wenda abarimu kuvuga ngo ntago bigisha, ngo ireme ngo ry'uburezi ngo ntarihari, kudahembwa kw'abarimu, ubwo ntabwo isano buriya no kuba wenda abarimu kuba batarahembwe bakaba bari mu nyamanota? Iki nacyo nagira ngo wenda ukiduhurize kugira ngo tubyumve neza. Wenda njyewe, murakoze, njyewe ntabwo mbizi bigiye kure cyane ko wenda abarimu bahembwe n'abatarahembwe ntabwo nabimenya, ariko ikigaragara cyo ni uko harimo abarimu, uko bigaragara harimo abatanze amanota, hari n'abandi batayatanze. Tugasanga impamvu kuri taranscript ariko zatari amanota yuzuye ni uko wasangamo abarimu batayatanze bamwe na bamwe. None se urakoze. Noneho hari ikindi kibazo twumvisha undi munyeshuri ari kutubwira ati ngo bari kumusaba kwishyura umwaka cyangwa se wenda semester, kandi ngo baramaze igihe iyi semester yose batishyura, batabona umwarimu kandi barishyuye. Mbese ugasanga niba utarishyuye, wenda nka semester ya mbere mwayimaze nta mwarimu, abarimu barabuze, baranze kwigisha bitewe n'uko batahembwaga, none ngo mwe bari kuyibishyuza. Koko byaba ari byo? Nibyo rwose, n'abandi bagenzi banjye bo mu ma level atandukanye, nk'abo mu wa bigaga bari bageze mu mwaka wa mbere bagiye kujya mu wa kabiri, barimo babishyuza semester ya mbere, kandi semester ya mbere ntabwo bigeze bayiga. Icyo gihe cyari mu gihe cya Covid, ndetse na mbere yaho bari barabahagaritse, barimo bataza kwigisha. Usanga mbese harimo ikibazo, harimo akarengane rwose. Abanyeshuri bari gusabwa kwishyura kandi batigeze bagera no muri uwo mwaka barimo babishyuza. Ni ikibazo rwose, turi kurengana. Murakoze cyane rwose. Uyu ni mwabyumvishe rero, uyu ni umunyeshuri uri Karongi campus, ahahoze ari CUR, avuze yuko cyane cyane usanga amasomo yabuze ari ayo muri abarimu bo muri IPRC bagiye babigisha, cyane cyane muri faculty ya education. Murakoze rero, ejo tuzakurikiranira inkuru yose, tubahe n'utuvidewo, tubaze n'abanyeshuri benshi. Gusa nyine akarengane murakumva, musharinge, mukore subscribe kugira ngo bose babibone. Murakoze.